cy'abantu banga biro z'ubutaka ko nk'ikimenyetso iwanyu barirukanwa irusizi inyamashake barirukanwa turu di Rwanda iracyakomeza aho ugeze hose baba byize biro y'ubutaka hari umubare utari muto waba bavuma mupfa iki n'abaturage abaturage ntacyo dupfa kuko natwe turi abaturage ahubwo ikibazo ni ubutaka ubutaka bundi niwe mutungo nyamutungo iyo property njye naratunguwe mbere na mbere kuko nari ndi muri konji nari maze iminsi nkoze mariage nibereye muri konji iminsi ngana iki wari muri konji ya mariage ngiye gushaka icyangombwa cyo guturamo sibyo kuri site iri mu miturire ninjirira he ngenda njyanye iki muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafitiye n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafitiye profesa Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya stasiyo ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. New Hope yabazaniye za nzoga nziza zengerwa mu nganda zo mu Burayi ziri mu Mowap Milano yongerera imbaraga basabanye ndetse n'izindi zongera imbaraga energy drinks cyane cyane ku bakora siporo zinyuranye ziri mu Mowap Merita, Mowap Rosana ndetse na Mowap Messina. Izi nzoga na energy uzisanga hose kandi ku biciro byiza. Andi makuru wifuza yose basanga mu mujyi hagati kuri TDMR ahateganye no kwanda majye cyangwa bahamagare kuri 0788 73 17 422. Abana bari munsi y'imyaka 18 bo ntibemerewe kunywa inzoga. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? Niyo Travel ni igisubizo cyawe. Tukorohereza kubona amashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona visa kandi turi ku kigero cya 98% cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Niyo Travel kandi korohereza kubona akazi ku migabane ya Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi. Ku bindi bisobanuro wadusanga muri Centenary House muri etage ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0788 30 75 38. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Bantu mufite chantier nini n'intoya, imirimo y'ubwubatsi irimbanyije, Secos Limited bafitiye ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi ku biciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa shafodaje metallic bibafasha kurangiza inyubako bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma, aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije. Turayi rozange cyangwa udutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuza insinga n'amatiyo ngo hataziyasa, zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dare ahantu horoheje, kuzikoresha inkuta nto na plafo munsi ya za dare aho gypsum cyangwa ubundi buryo buba budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagera amazi. Troy Depure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo, inzuri cyangwa inkoko. Zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Temend sound insulation wool, ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi. Izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo ku zuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafo kuko buriya bwoya burababana.
hose pipes imipira y'amazi yo kuhiza accessoires za plesio zirimo amakudi amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Baba fitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birindi midite ku nkuta kuri dare muri piscine n'ahandi n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi. Ikindi kubashaka kurangura baranakuranguza. Sekose wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku Gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye. Africa Biro nurubuga rwashinzwe n'abahanga mu by'ubwubatsi. Aba ni abahanga mu bijyanye no gukora ibishushanyo mbonera by'amazu y'ubwoko bwose bo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Ak Africa Biro ifite abakozi bafite uburambe mu gutegura imishinga mu nzego zose z'ubwubatsi, ibishushanyo, amazi, amashanyarazi, interior design n'igenagaciro. Ibishushanyo dukora bikubiyemo iby'inzu zo guturamo, inzu z'ubucuruzi, inganda, inyubako zikorerwamo imyidagaduro, ibigo bitangirwamo serivisi, ibitaro, amahoteli, ibiro ndetse n'ibindi. Dutegura ibishushanyo na dosiye byose bikenerwa mu mushinga wo kubaka ku buryo uguze umushinga ahita akomereza mu gushaka ibyangombwa byo kubaka. Uguze umushinga wo kubaka kuri Ak Africa Biro website tumufasha gushaka icyangombwa cyo kubaka n'ayandi mafaranga atanze. Izindi serivisi zijyanye n'ubwubatsi zitavuzwe haruguru nazo ziratangwa muri Ak Africa Biro. Imishinga yacu iteguranwa ubwitonzi bwinshi kandi ikagenzurwa n'abahanga mu bwubatsi muri buri nzego nk'aba architect, engineers, electrician, map engineer. Abo bose bakawugenzura mbere y'uko wemererwa kujya ku ipaji yo gucururiza imishinga irangiye kandi gurishwa. Intego yacu ni ugufatanya n'abafite imishinga yo kubaka kubona ibyo bifuza vuba byiza kandi ku giciro utasanga handi. Ak Africa Biro dukorera mu karere ka Gasabo ku Kacyiru ku muhanda KG 5543. Tukaba tunaboneka kuri telefone igendanwa 0788 35 87 47 cyangwa 0798 54 11 11. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu akafricabiro.com. Watwandikira no kuri email info@akafricabiro.com. Ak Africa Biro turi abanyamwuga mu gukora ibyo wifuza vuba byiza kandi ku giciro cyiza. TV Gende Joseph akuzwe muremyi nkuko bisanzwe turi mu kiganiro akarayifumbwe aho tugiye kugaruka kuri Tour du Rwanda nkuko yiswe nabwa naba social media uburyo bwo kwihamazina kuko izenguruka uturere twose ngira ngo Tour du Rwanda isiganwa ry'amagare n'iryo rizenguruka igihugu cyose mu buryo bw'iminsi mikeya hafi cy'umweru ngira ngo na Tour du Rwanda izenguruka mu turere rimwe na rimwe abantu rero bayise gutyo ngo ni Tour du Rwanda ubwo igisigaye no kuzara niyo nta conflict ijyanye n'uburyo abantu babayenda barabitse amazina yabo bara chatse uburyo amazina yabo yarindwa muri RDB imwe ntitwe Tour du Rwanda ndi ngo yitwe Tour du Rwanda nayo uretse kunabonye nabo biza amayeri yo guhindura amazina yayo. Ubu mu burengerazuba niho rukomeye aho guverineri yaragiye nyobozi y'akarere ka Karongi hagiyemo babiri mayor na vice mayor w'ubukungu baragenda bigeze irusizi mayor na vice mayor w'imero myizuba baragiye ariko none mu buryo butari busanzwe iyi Tour du Rwanda iri mu bakozi uturere Karongi tariki 15 zo kwa 11 njyanama yirukanye abakozi 12 barimo 11 inite yose navuga ishami ryose ry'abari abakozi bakoraga mu ishami muri biro y'ubutaka yose bose baragiye harimo n'umukozi umuyobozi w'ishami rya ry'imiyoborere myiza. Tariki 26 z'ukwa 11 inyamasheke nyobozi yarayirukanye abakozi 11 barimo 5 bo muri biro y'ubutaka barimo umwe wo ushinzwe ingengo y'imari ya karere barimo babiri bakora mu masoko ubwo ni bose banirukanwa bakora mu masoko abakozi b'amasoko ni babiri harimo umukozi wo mu buzima harimo umukozi direct umukozi wo mu miyoborere myiza ndetse na directeur w'ubuhinzi n'impinduka navuga zisa n'izitungurana n'impinduka kwirukana abakozi bangana gutyo mu karere nubwo kagira abakozi benshi ariko uyu mubare ubari munini ariko reka tugaruke ikuru ikarongi hasenyutse biro yose y'ubutaka yagiye hasi kuri uwo munsi wa 15 njyanama yemeje kwijya hasi. Turi kumwe na Muhayimana Gerard kuri telefone ku murongo wa telefone hari Karongi n'umwe mu bakozi bo muri biro birukanwe. Gerard waramutse cyane. Naramutse neza pole kandi
biba turu di Rwanda ku igare ryawe ryakoreye impanuka ku rutare Rwanda niko bi ese rutare Rwanda barwanditse kuri nde yasi kwanditse kuri kamegerera UPI ninde yanditse wasanga ari ndabo aha rero nagira ngo tubwire ku itariki 15 umwirukanwa tubwire uwo munsi wagenze gute bo no munsi watangiye ubundi byatangiye kuwa gatanu nimugoroba mu masaha moya na 5 eh twakiri ubutumwa bugufi tubwira ko kuri 15 mu gitondo saa 3 tuhurira ku biro by'akarere twitwaje ibikoresho by'akazi kuwa gatanu tubwiraga kuwa gatanu saa moya z'umugoroba mwabonye ubutumwa bugufi kuri telefone yego uko babitubwiye rero turazinduka tugezeyo dusanga aba guverineri inzego z'umutekano meya utuye igihe na visi meya na meya mushyashya na visi meya mushyashya abo wahise umenyamo nibanda ako kanya abo namenyamo abo wahise umenyamo abo nahise menyamo ni abayobozi dusanganwe bari basanzwe batuyobora meya mushya ntiwamumenye aya meya mushya ntabwo namumenye dukomeze nuko turicara muri sare ubwo atangira MC wari ariwe gitifu wa Murundi atangira ikaze abari aho ngaho mwese 11 mwicaye muri sare musangayo guverineri inzego z'umutekano iyo zivuze ubwo nibande nabande amazina yihorere ni igisirikare polisi naribu mu myambaro yabo mu myambaro ya rero uwo gitifu wa Murundi atubwira gahunda uko zigiye gukurikirana yitubwire nawe yatangiye ikaze abayobozi arangije aratubwira ati arabanza ijambo rya meya cyuwe igihe ikaze abashyitsi yenda ikintu cyahise gikurikiraho numvise ni ukuvuga ko hari abakozi njyanama yemeje ko birukanwe kubera imikorere itanoze barimo abo muri One Stop Center bose n'umuyobozi w'ishami ry'imiyoborere hanyuma hakaba hari n'abeguye ku mpamvu zabo bwite ari bo meya visi meya ushinzwe ubukungu na perezida wa njyanama yego guverineri aza gufata ijambo ibyo byavugwaga nande na meya aya ibyo ngibyo byavugwaga na n'uwari visi perezida wa njyanama ni we wabivugaga bita Vedaste ubwo arabisobanura nyine ijambo guverineri ashimira abakozi uko bitwaye aranababwira ati muzagire imirimo myiza ahandi mugiye ubundi batwereka abayobozi bashya arangije akurikiraho gahunda ya handover yo gutanga ibikoresho buri mu tekinisiye akagenda atanga imashini n'umugozi wayo akandika ko abitanze ubundi turasoza turataha ubwo ni biba birishoje gutyo nta baruwa nta uko nguko mbivuze nuko byashoje gusa nyuma batanze itangazo ati babasha gufata ifunguro bajya beteri bakajyayo bamwe bajyayo abandi ntibajyayo
Betere uvuye ku karere? Eh. Si kure subwo. Ya nabo ari kure. Ugiye minota 5. Ah, Betere hari irubengera hari ahitwa Betere. Eh, Satre Betere. Wagiye kuri fatase? Eh, nge nagiye. Kora. Bijaramanukaga se. Ntabwo ryamanukaga. Ariko nagiraga ngo ndebe koko nkurikire badatangira ya mabaruwa. Yanjye sinyibone. Abo mwari kumwe n'abame abasezerewe bari bari yose bararifashe. Eh, bari bari bararifashe. Wabonaga bameze bateze. Anaga. Naga wewe wenda sinzi ukuntu nabibonaga. Hari ukuntu umuntu ubona atijimye mu maso kandi igikorwa cyabaye kigaragara ko cyakabaye gituma abayijimye. Ubwo rero ndagati buriya ni ukubera bo beguye ku bushake yenda ibyifuzo byabo byashubijwe. Jira tubwire wowe nkawe ubwawe wumvise wumvise umeze utu uwo munsi. Nge naratunguwe mbere na mbere kuko nari ndi muri konji. Nari maze iminsi nkoze mariage nibereye muri konji. Umva barampamaga. Iminsi ngana iki? Wari muri konji ya mariage? Nyine byarantunguye. Ariko na none nta kindi nari kubikoraho ni ukubyakira. Jera tubwire inite yanyu ibirimo bande baba bakora ibiki? Twumva ngo ibiro by'ubutaka mu karere tunyuriremo muri make yabyibuze abo birukanwe ba amazina yihora ariko tubwire inshingano zabo yenduye abakora ibi uyabakora ibi uyabakora ibi nibare ariko ibyo ubasha kwibuka ngize amahirwe abo byibuka byose ngo ibiro by'ubutaka bigizwe n'abakozi bo ku karere 12 yenda bashobora kurenga bitewe nuko nge ndavuga yenda abari bahasanze abari wanyu hariya. Yego. No kuvuga ngo hari umukozi reka ngende kuvuga titre. Diregiteri ari we ubuyoboye inite akaba umunyamategeko wa inite akaba ushinzwe amazi akaba ushinzwe ubugenzuzi bw'inyubako akaba ushinzwe igenagaciro ushinzwe land surveying na GIS office akaba abaranda administrator babiri akaba ushinzwe tangi mushya z'inyubako construction permitting office akaba ushinzwe ibikorwa remezo ushinzwe amashanyarazi akaba bo bita rice processor nabo ngabo wo yenda tutari dufite ni billing office habamo n'aba receptioniste we yarahari hakabamo na road maintenance engineer with pipe nawe yaraje vuba ashobora kuba yaramaze icyumweru. Nawe baramwirukanye? Ayawe ntabwo bamwirukanye. Aha none abo bantu mu kazi kabo ninde ugira akazi kenshi ninde ugira gake? Bo mu kazi kabo sinibaza ko hari uwavuga ngo agira akazi gake kuko umuntu ashobora kugira byinshi bitewe cyangwa bite bike bitewe ni na task afite. Ariko uko mbibona buri wese aba afite akazi kenshi. Nkawe wari ushinzwe iki mu ntuza? Nge nari land administrator. Ubwo uba ushinzwe iki? Ufite izihe nshingano? Ubu ufite inshingano zo kwakira ibyangombwa dosiye z'abaturage zaba ibyangombwa by'ubutaka
azisuzuma areba izuzuye ukazisinya wamara kuzisinya kubera twari babiri aziha mugenzi wanjye akazi processing ariko ndabanza nkazisinya nkaziha mugenzi wanjye akazi processing noneho izi itujuje ibisabwa nkandika icyo zibura ukazishyuza ku mirenge mwakiriza iturutse ku mirenge kwakiriza iturutse ku mirenge 13 biro y'ubutaka ku murenge bigizwe n'abande bo biro y'ubutaka ku murenge bigizwe n'umukozi umwe ari we randiko sekitarandi manaje ubwo nguwo niwe wakira ibyaba abandi bose 12 he wavugaga iby'amazi iby'amashanyarazi iby'ibyangombwa byo kubaka n'ibindi byose nuba niwe biba bireba ubwo ni ukuvuga ngo umurenge kandi w'umurenge ni nka one stop center ya karere kuko serivisi umukozi wo mu karere arakenera ijyanye no mu biro by'ubutaka arayibaza umukozi ushinzwe ubutaka ku murenge iyo ari yo yose none se iyo usuzumye nka dosiye ugasanga ntiyujuje ibisabwa umuturage abwirwa n'iki ko dosiye yasanze hari ibiburamo bo icya mbere urayirikodinga ukandikaho impamvu isubiyeyo n'ikibura warangiza ukayishyira mu mwanya wabugenewe aho randi w'umurenge azaza azanye izindi dosiye akayifata akayisubiza ku murenge agakora urutonde rw'ibyo bashubije inyuma n'icyo baburaga noneho umuturage yazaza ku murenge akabibona cyangwa umuturage yaguhamagara uri ku karere ukareba muri za rekodi zawe avuga ati dosiye yawe yasubiye inyuma kubera izi mpamvu izi n'izi kubera iki gihe n'iki nta buryo buriho bw'ikoranabuhanga cyangwa se mu yindi mitangire ya serivisi yoroshye ku buryo njyewe niba dosiye yanjye hari ibiburamo nabona mesaje cyangwa se nagiraho ninjira mu ikoranabuhanga iri n'iri nkabona ibibura kugira ngo mbyuzuze biba ngombwa ko uwaranda azaza nanjye bakombwa ko nzamusanga ku murenge nuko bimeze cyakora hari sisiteme bari batangiye gushyiraho bita RTS randi tracking system aho ushobora kumenya aho dosiye igeze ndatekereza nibakomeza kuyidevelopa bazashyiramo na ubusiyo mu gihe yashubijwe inyuma n'impamvu ni akarere kari kuyikora cyangwa ni ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'igihugu none se tubwire nk'akazi usize mu karere uwakwicaza hasi ubu ngubu nta kandi kiyongereyeho akakubwira ngo Gerard icara hasi urangize izi dosiye uzikore neza zirangire dosiye usize mu karere zagutwara nk'iminsi ingahe ngo zirangize nta n'imwe yiyongereyeho ntabikora ndi umwe urumva ni isheni urumva ni isheni ntabwo mbikora ndi umwe byasaba ko ufata ya timu n'ubundi dukorana niyo yadetemerera igihe byarangire ni ukuvuga dosiye wari ufite biragoye ko wabwira umuntu ngo yawe izarangira igihe iki n'iki kuko ari ibintu bihoraho hava mu zimwe hayinjira izindi kere kuvuze ngo adafagitasi posite kwakira ibyangombwa bindi birahagaze hakorwa ibyari bihari ubwo timu niyo yavuga ati dukurikije ko sisiteme iri gukora interineti iri gukora neza ibikoresho byose bikenewe bihari biratwara iki gihe ni none se ubona irabira ishoboka nkawe wayibayemo wayikoreyemo igihe kingana iki nayikoreyemo imyaka ibiri ariko muri iyo myaka ibiri yose ntabwo ari nandikaga ubutaka wagiye uhindagura bampinduriye inshingano kuko naje ndi umugenagaciro w'akarere ubona irabira irashoboka irashoboka kuko iriho ahubwo uburyo yakongererwa imbaraga kugira ngo serivisi zihute ubona hakorwa iki cya mbere hakongerwa abakozi
bakiyongera bakiyongera urugero nimba ibintu byose bibazwa randi ku murenge mu murenge nabo bakongeramo abakozi kuki kuki abantu banga biro z'ubutaka ngo cyambere ko nk'ikimenyetso iwanyu barirukanwa irusizi inyamashaki barirukanwa turu di Rwanda iracyakomeza aho ugeze hose baba byize biro y'ubutaka hari umubare utari muto w'aba bavuma mupfa iki n'abaturage abaturage ntacyo dupfa kuko natwe turi abaturage ahubwo ikibazo ni ubutaka ubutaka bundi niwe mutungo nyamutungo real property niyo mpamvu niyo mpamvu n'amakimbirane menshi aba abashingiye ku butaka ni ukuvuga kuki abaturage binubira serivisi mutanga abaturage barayinubira kuko n'ubundi ugereranyije ibikorwa bikorerwa mu karere hafi 90% nubwo ntabizi nta kigereranyo nakoze biba bishingiye kuri muri One Stop Center ubwinshi rero bw'abaturage bwakirwa muri One Stop ni ukuvuga ingendo abaturage abava mu giturage baza ku karere 90% bazanwa n'ibibazo by'ubutaka ni ukuvuga inite yanyu rero kugirana intambara n'abantu benshi birashoboka mu nama nyagahene y'abashinja imikorere mibi hari inama yabaye umushoramari ufitira hoteli ya Creo ni Creo abashinja yashinja inite y'ubutaka imikorere mibi ngira ngo ni nawe watubaye intandaro yo kubirukana mwese nyagahene mwapfuye ntabwo nabimenya kuko ntabwo nayitabiye ntabwo yitabiriye abagenzi bawe ntibakubwiye ntabwo nayitabiye ntabwo narunye ibyayi ariko jerago burya akantu abo muri rande warya akantu gute ntabwo tucyari tugiye akantu twebwe ntabwo navugaga we navugaga muri rusange ntabwo mbizi ariko oke hari icyuho gishoboka ku buryo cyakururira umuntu gutanga ruswa muri biro y'ubutaka umuntu ashobora kwinjira mu kazi ari umwere pe ariko yagera mu kazi kakamugerageza tujya twumva inzego ngira ngo transparency ikora urutonde igivuga abakozi ba RIB igivuga abapolisi igivuga mw'ibi bya biro y'ubutaka n'abanyamakuru igihe kuvuga ko turya za giti muri biro y'ubutaka nihe hari icyuho ku buryo umuntu udakomeye mu mutima yarya ruswa ngo ahantu hari icyuho ni mu myitwarire y'umuntu ubu buryo ateye muri we ibyo bishobora kumubwira ngo ndarya ruswa cyangwa ntabwo nyiswe yayirya se akabasha kuguha serivisi yakwe yayiririye ntabwo nabimenye keka nayiriye niyo nakubwira ati yenda nayiriye noneho ntanga serivisi kuri habaye impamvu ntabwo ugiye nawe nariye se ntabwo ibyo ari iki jera cyangwa wahise uhanagura ku munwa ariko yari burage narivuze ngo wahise uhanagura ku munwa ntiyari burage ntabwo warya ruswa ngo ugire inzego zishinzwe kuyirwanya ziba ziri maso ntabwo bishoboka ibiro by'ubutaka bitegekwa nande mu karere ni visi meya ushinzwe ubukungu ubundi niwe nk'aho ari bikurikirana umunsi ku munsi ariko se abazi ibiberamo koko bakurikirana ibintu umunsi ku munsi ntubimenye se oke mu myaka ibiri yabakoresheje nk'inama zingahe ba visi meya w'ubukungu mwakoranye nabo inama nka kangahe mwese mu myaka ibiri ku buryo abitazamo reka dufate mu kwezi kugira ngo dukube n'amezi mu kwezi ntabwo haburamo inama na visi meya mukabona byumva se cyangwa iba ari intambara ni
inama ibaye arebwa ibitagenda kongerwamo imbaraga ibigenda kongerwamo imbaraga ibitagendwa bigashakirwa umuti ubundi buzima bugakomeza. None se yego wambwiraga ko akenewe kongeramo imbaraga, ubona rinde wabikora? Ni akarere, ni ikigo cy'ubutaka, ninde wakongerera imbaraga biro y'ubutaka? Minaroke. Ku kare ku ntara haba umuntu umushinzwe biro y'ubutaka? Haba umuntu umwe ushinzwe papuro, ibyo ngibyo byose byakoze. Mukorana gute na we? Ntabakerereza yanjye ntago mbizi ubwo wazamubaza. Jera uri kwikingiza cyane. Aya ntago ari ukwikingiza. None z'ubu navuga ko nta cyangombwa natse ngo ugitinde agitindane ntabishingira kuki? Jera dusobanurire nkanjye nshaka kubaka nje kwaka icyangombwa cyo kubaka. Ubusabe bwanjye muri ya biro bunyura kuri bande na bande? Bwinjirira kuri nde bukazenguruka kuri bande na bande? Mbwira amarembo y'umuntu usaba icyangombwa cyo kubaka. Ndakubwira yuko nk'umuntu udashinzwe imyubakire rwose nta kibazo. Ubwo aho nisoba ubwo uzashaka ushinzwe imyubakire? Oya, nta kibazo rwose. Banyura cya mbere umuturage biterwa n'ubwoko bw'urushya agiye gusaba. Ngiye ndahirobengera sibyo? Ni mu murenge w'umuki. Ngiye gushaka icyangombwa cyo guturamo, cyo gutura sibyo? Kuri site iri mu miturire. Ninjirira he? Ngenda njyanye iki? Ni cyo gutura cyangwa ni cyo kubaka? Cyo kubaka. Kubaka icyangombwa cyo kubaka inzu yo guturamo. Yego. Icya mbere hano kubera ari mu mirenge y'umujyi ujya kuba ushinzwe abenjenyeri b'imyubakire baba bazwi baba bahari. Noneho ukabagezaho igitekerezo cyawe bakareba iyi design y'inyubako ushaka kubaka. Kuko inyubako zigira amakategori. Nuko barangiza bakakwa purayingira. Iyo bapurayinze bijya kwa biva kuri uwo mutekinisiye bijya kwa diregiteri wa inite. Uwo wapuraye kuri uwo mwenjenyeri ukwapurayingira bimuvaho bijya kwa diregiteri wa inite. Ubwo ngubwo aba yageze ku karere deja? Kwa purayingira ni muri sisitemu. Ni muri sisitemu. Diregiteri nawe akabyori yata ku mutekinisiye ushinzwe impushya gutanga impushya ariwe permitting office. Permitting officer nawe akabisuzuma akareba nimba byemerewe akasuzuma dosiye yarangiza akajya gusura aho hantu ushaka kuba. Yamara kuhasura akaza akaguha uruhushya cyangwa akarukwima bitewe n'uko yahabonye. Yafashe bya bindi analyze biri mu gishushanyo araza ajya kuri tera ngo arebe ko bishoboka. Amaze kubikora aragarutse muri ofisi aguhaye uruhushya. Mukuru utanga nawe ntabwo arutanga direct, arusubiza kwa diregiteri wa inite. Diregiteri wa inite nawe agasuzuma nimba koko ibyo umutekinisiye yakoze ari byo. Ashobora guhita abyemeza cyangwa na kaba akabisubiza inyuma. Ubwo nawe niwe ufata umwanzuro wanyu. Uko nabuzemo randi w'umurenge. Randi w'umurenge rero mu mirenge y'icyaro. Kwa ndavuga aho ngaho ubwo randi w'umurenge ntakora. Randi w'umurenge aho akora nari ntararangiza step. Nyuma yo gutanga uruhushya umukozi none ushinzwe kugenzura ko ibyo wasabiye gukora ari byo uri gukora nawe akazi ke kaba gatangiye. Akagenda akajya kuri tere impushya zatanga zose aba zifite muri sisitemu. Akagenda areba ati wowe wasabye kubaka inzu imwe none washyizeho ibintu asabye kubaka ibingibi akareba ikitegeko riteganya ariko nawe ntabwo arangiriza aho.
areba zimwe zose zuba zatangiye mushya ko ziri gukurikiza ibisabwa akareba n'iziri kubakwa nta mushya nta mushya akazi hagarika cyangwa bakazihana gutyo gutyo noneho n'abandi b'umurenge nawe ashinzwe kumenyana nazo iziri kubakwa mu murenge we nimba zifite impushya cyangwa ntazo zifite agaha raporo babandi bakora nabo ku karere aha none imirenge itari y'umujyi imirenge itari y'umujyi impushya zisabirwa ku rwego rw'umurenge umurenge ntushobora kukwemerera kubaka none se inite yanyu igira ubushobozi bwo kuzenguruka mu ibyo byose mugira imodoka mwagiraga imodoka y'akazi na amamoto mutumukoresha iki rero kubera ko zatari inshingano zanjye zo kuzenguruka wazabaza nk'abo bakozi babikoramo uw'impushya wikwikingiza n'ubundi urakingiye sibyo akakubwira ati oya buretse jera mbonye imodoka ati naweze nabibwirwa ni windira muri vare nabajije nakabazo kari simpu ni tuyimazemo imyaka ibiri yego initi yagiraga imodoka yayo ni yego cyangwa hoya imodoka ya initi ntayihari ubundi oya ntabwo navuga ngo ntayihari iyo idahari hari uburyo bwo ndavuga hari yakodeshereza abo batekinisi noneho ubwo iyo gukodesha itabonetse bifashisha transiporo zabo bakajyana amamisiyo noneho bakazishyuzanya ubu misiyo zawe zose zarishyuwe ntabwo zose zishyuwe bazazi kwishyura si ubu bazazi inyishyu gitifu yaragusinyiye njye ni ibanga ry'akara ufashe urundi rukingo rw'amezi abiri hanyuma jera ubwo ndiho ndinjira mu buryo bwo kuvuga ngo ese imiti irashoboka aho ufite niwo mujyo w'ibibazo imiti mukoreramo irashoboka kwa hantu hose bavuga ngo mutanga serivisi ngo mugira gute iyo inite ibishoboka dufate nk'ahantu hari umuyoboro w'amazi n'urugero uzambukiranya nk'imirenge itatu buri sambu y'umukecuru haba hariho kumubarira sibyo yego ariko hakazaho no guhindura ibyangombwa ako kazi tujya tubona perezida aho yagiye hari abantu bari kwishyuza biriya byo bigenda gute ni ukuvuga ngo ubundi bihera muri planning bagapuraninga bakavuga ati uyu mwaka uyu n'uyu tuzakwirakwiza amazi ku kigereranyo iki n'iki tuzatanga amazi mu mirenge itarageramo amazi yendiye itanu cyangwa itatu hagakorwa inyigo hakarebwa aho uwo muyoboro uzanyura noneho hagakurikiraho sitepu y'ishyirwa mu bikorwa ishyirwa mu bikorwa rero abanza kuganirizwa abaturage bagasobanurirwa uburyo umushinga ari igikorwa cy'inyungu rusange abaturage bakabyumva bakemera kuzatanga ubutaka bwabo n'ibikorwa byabo kugira ngo binyuzwemo icyo gikorwa remezo kije ariko kubera ubutaka bwabo ari uwo mu mutungo kamere wabo bahabwa ingurane ikwiye ubwo rero iyo hagiyeho sitepu yo guhabwa ingurane niho urwiyemezamirimo watsindiye isoko ryo kubarira abaturage muri uwo mwaka akazi ke kaba gatangiye akaza akabwirira abaturage igihe bazaza kubabarira noneho abaturage bakitabira bagatangira bakabara imitungo yabo nyuma yo kubabarira rero hakurikirwaho kwishyurwa nyuma yo kwishyurwa hakurikiraho gutangira imirimo kubabarira ni mwe mubabarira noneho cyangwa ni kampani ibabarira ni kampani ibabarira guhindura ibyangombwa byabo na akarere biri mu nshingano z'akarere umwe avanaho metero imwe undi ebyiri ubwo umuturage bamukorera ibindi byangombwa bishyashya
yenda hagiye nk'ibigega n'amarobine niho umuso bwateretsweho icyo kigega cyangwa iyo robine nibwo buhindurwa ariko birya bacukura barorosa bagacece kugakomeza ukahinga kwakomeza ukahinga ariko bakakwishyura ibyangijwe hejuru ibyangijwe hejuru kuki se bijya biteza ikibazo kwishyura hazamo ikihe kibazo ikibazo ubundi ahanini ni n'abaturage benshi baba batunze ubutaka butanditse cyangwa hakabaho kubuhererekanya no kuba babutangaho impano ibyo yabahaye abantu umunani ntago azanye icyangombwa ngo gihindurwe cyangwa aragurishije muri bwa buryo bwacu busanzwe butari professional aragurishije barandikiranye mu giturage ariyimukiye yigiriye mu Mutara undi asigaye ahinga ubutaka atahinduje icyangombwa noneho nibajya kuri step yo gutangira kwishyura basanga ubutaka bwanditse wenda Kalisa kandi buri gukoreshwa na mahame bigateza ibibazo mwishimiye mwakiriye uburyo mwirukanwemo nari ngiye gukoresha ijambo rero mwarabwakiriye mwaragiye mwaracecetse cyangwa hari izindi muri gukora numvise ko mwandi cyakare mutakamba ibaruwe ikubiyemo iki kubiyemo gutakamba nyine ko cyemezo nafatiwe uri gusaba yego uri gusaba iki oya nandikiye akarere niko wabaza ibikubiye mu ibaruwa na warayanditse jara inkingo ziraguhita rumaze gufata nyinshi inkingo umaze gufata ziri bube nyinshi wandikiye akarere uri kubwira ngo kansomere kandi ariwe wanditse ariko ikiri urasaba gusubizwa mu kazi ikivugwa ni ugutakamba ni ugutakamba ko mwafatiwe ko mwirukanwe mu buryo bunyuranye n'amategeko oya gutakamba ku cyemezo nafatiwe ntago ndikuvuga ku yanjye ndikuvuga ku ya ko wirukanwe mu buryo bunyuranye n'amategeko oya gutakamba ku cyemezo nafatiwe ngo bakihindure oya ibyo bindi bakivaneho oya ibyo bindi nibyo uri kwivuga kugira nyine mbwira we ibaruwa noneho niba ushaka kumenya ibiri mu ibaruwa uzayibaza uwo nayanditse se wayimpayeho aya mifotora amaze kuyashyira kuri blacklist yego yashingiye kukize imyanzuro yanjyana niyo bayihaye gusa ubwo nayo mwayihaye kopi mutakamba simbizi ahubwo wambaza ati ngewe reka ndakira inkingo zitaguhitana reka ndakiraho inkingo zitaguhitana ndiwe reka ngushimire twashakaga kumva biro y'ubutaka ikora ite kuki ahantu hose bayishyiramo ahenshi nanjye niwe kuvuga hose kandi ntarageze hose ahenshi cyangwa se n'ahacyashoboka biro y'ubutaka igirandikiye ikibazo muri serivisi igirana n'abantu rwari uwo mujyo w'ibibazo reka tugushimire kandi tukwifuriza amahirwe ko niba koko akarere karabarengeje kazabasubiza mu kazi cyangwa se hakabamo ubundi buryo mwakumvikana nako reka tukwifurize ko gutakamba kwawe kuzumvikana urakoze cyane Gerard uwo ni umukozi w'akarere ka Karongi Gerard wirukanwe tariki 15 z'11 yirukanwa na njyanama ikiriho ni uko mu nshingano za njyanama nta bushobozi ifite bwo kwirukana abakozi b'akarere birukanwa na nyobozi kandi nayo hari inzira binyuramo ntabwo ari uguhamagara umuntu mu gitondo ngo uzane ibikoresho utahe ntabwo ari uko birukana abakozi ngira ngo nyamashe cyo babikoze bakosoye iby'i Karongi bakoze njyanama
Ikarongi yahamagaye abakozi nk'uko yabivugaga babandikiye ubutumwa bugufi kuri telefone mu gitondo muza n'ibikoresho mwakoreshaga ukaza ubwo basomye gutyo bahita batanga ibikoresho barataha amabaruwa baje kuzayabona nyuma nabwo ngira ngo saa mabaruwa n'imyanzuro njyanama babahaye ubu rero hari ikindi kibazo yuko harimo abanditse batakamba mu gihe byagaragara ko bitakurikije amategeko birasanzwe hari imanza nyinshi z'ibigo bya leta n'abakozi bazo ngira ngo abayoboye uturere cyangwa se n'ibindi bigo hari hakwiye kubaho uburyo bwo kureba amategeko abateganya iki niba umukozi yarananiranye cyangwa se urwego rutakimushaka hari ibyo amategeko ateganya uramusezerera ukamuherekeza ariko ntago mwirukana nk'itungo wari woroye aho ngaho nibyo rero ngira ngo nitungo hari inzira binyuramo ntabwo wafata inka zose ngo uhite uzishumura mu muhanda zigende bakubaza izi nkuzi wowe iki cyangwa se wabuze ibiraro hari inzego ibyo byose zakubaza aho ziri kujya ntabwo ari byo rero ngira ngo iby'i Karongi bakoze mu buryo bw'amategeko biranyuranye utiriwe niyo utakwirirwa yinjiramo cyane binyuranye n'amategeko ariko ntabwo ariyo twari twagambire ko iki kiganiro twajya ngo twumve biro y'ubutaka koko irashoboka ababishinzwe aho kugira ngo abantu bo mu butaka njye ntekereza ko hari abantu ku giti cyabo bari barakoze biro y'ubutaka nka kuriya bakanayishyira ku ruhande rw'akarere nubwo yavuze ngo bakorane inama na vice mayor ushinzwe ubukungu ariko mu turere twinshi ba vice mayor ntabwo nabo bumva byabaye nabwo babona byabaye kuko ugiye kubyivangamo bavuga ko ariho ashaka ibyangombwa ugiye kubyivangamo bavuga ko ariho ashaka kwinu batamuhe icyangombwa bibyara amatiko akomeye ni ibintu bisanzwe niba hari abantu ku giti cyabo bari barubatse biro z'ubutaka bashaka kuzazikoresha ibintu byazo ngira ngo biriho biraruhanya ababishinzwe yaba ikigo cy'ubutaka yaba minisiteri y'ubutabera yaba Minaroc yaba izi nzego zose zireberera na RGB yarikwiye gukora ubushakashatsi ku mikorere ya biro y'ubutaka na serivisi itanga aho bishoboka bakazongerera ubushobozi kuko ikigaragara habamo abakozi bakeya bafite akazi kenshi kandi gasaba kwitondera Gerard avuze ikintu gikomeye ngira ngo tujya tubona ku karere abaturage biriweyo tujya tubona mperutse kujya Rusizi mbona itangazo meya yarabwiye abaturage ko abajyakira ibibazo byabo ku wa gatatu bameya murebe statistics z'ibibazo mwakira biri hehe byibanze hehe abariho mushyira imbaraga musabe babaha abakozi musabe leta ibaha abakozi bakemura ibibazo abantu bo mu butaka ubutaka ni ubucuruzi ubutaka ni imitungo ubutaka ni amafaranga biroroshye ko abantu bakwishyura serivisi bahawe ariko abantu ntibakomeze guhabwa navuga mu buryo twicare hasi gusa turambye dutake tuzirukana imiti y'ubutaka nayo izi ko abaje nabo akazi kabarenge nabo ab'imitima yoroheje abantu babashimira abajya ba serivisi zinyuze ku ruhande tuzirukana tuzahindura tuzavugurura tuzahengeka tuzegereza hirya tuzasunika tuzicaza tuzahagurutsa ariko biro y'ubutaka izakomeza ibe biro y'ubutaka abantu bazakomeza binubi kuki niharebwe niki kibazo kiri muri biro z'ubutaka kuki umuntu yakwihandagaza akazamura inzu irengeje miliyoni mu z'uburyo inzu zihenda mu Rwanda azi neza ku isaha n'isaha bayisenya ariko se kuba kihagaze kwaka icyangombwa kihagaze biba bizamukundira ababishinzwe rero mwari bukwiye kureba abantu kubona aho baba ni uburenganzira bwabo nta muntu uba mu mwobo abashaka iz'ubucuruzi byari bikwiye kwitabwaho bakareba iz'ubucuruzi bwo nabo bagafashwa ariko ngira ngo abenshi bazamura baniyahura n'aba bashaka izo kubamo uretse kwataburamo n'ibisambo bishaka kuzamura izindi zitemewe mu buryo bwo gukodesha utu annexe n'utuki twose rero muri rusange harebwe n'iki ku kibiro y'ubutaka yari ruvumwa ku kibiro y'ubutaka ari ruvumwa hirya no hino mu turere no mu mujyi wa Kigali ku kibiro y'ubutaka itavugwaho rumwe ku kivugwa mu ruswa icyo kiri hehe nkurikije ibyo Gerard amaze kutubwira icyuho kiri hariya twavugaga icyuho kiri kuba inshingano bafite n'umubare bafite n'imiterere ya biro y'ubutaka biragoye kandi hirya no hino mu turere biro y'ubutaka isa nanone naho yometse ku karere itari mu karere imbere isa naho yigenga ukwayo ibyo rero byarebwaho hakaba amavugurura akomeye muri biro y'ubutaka bakongererwa ubushobozi bakongererwa mikoro izo ku murenge zikazamurirwa cyane cyane ko ntabwo bakira indembe ntabwo bakira indushyi biro z'ubutaka zakira abantu bafite amafaranga niba inkiko zishyuza amande zishyuza
narimvuze ngo amande nibi nkiko zishyuza buryo bwo gutanga ikirego kwa amafaranga wishyiye ntago wabitekereza gutya ngo ugende utanga ikirego kandi uko kizamuka kugera ku rwisumbuye ukagenda wongera amafaranga y'igarama ku kibiro y'ubutakazi zitagira igarama ku kibiro z'ubutakazi zitagira amafaranga yo kuvuga ngo byo kukurebera ibibazo ariko abantu bagatanga serivisi yari ariho avuga ibi buryo bwo kubaka nibuzuza dosiye muri sisteme bakayireba bakayiha bosi bosi utorohewe bosi wirirwa mu nama bosi uhamagarwa niba hazabaho kuza gusura kuri tere niba hazabaho gukora inspection ntabwo iyo biro y'ubutaka ishoboka rwose mu by'ukuri umuyobozi w'ikigo cy'ubutaka biro z'ubutaka ufite serivisi n'icyuka nicyuka atari ukwera bazirimo n'abari kwirukanwa benshi bararengana nicyuka kwera konfigurasiyo yazo ntabwo akazi bakorayo gashoboka ntabwo gashoboka ntabwo gashoboka konfigurasiyo yayo yabyo iragoye mushaka uburyo mukora inyigo cyashya y'ibibiro by'ubutaka reka rero mbashimire Jean Joseph akuzwe umuremyi shimire Gerard yikingije cyane nanjye namwumva ntabwo dose yirarangira yaratakambye afite amahirwe yo gusubirayo aho yikingije namwe mwikingize mumenye icyo mukabwira amatorero ni mukuru nawe twaganira reka rero mbashimire cyane kandi mbararikire gukomeza kubana natwe ku Muryango TV ni mu bindi biganiro ibihe byiza cyane abafatanyabikorwa amakaro meza ni ku Ikaro Plaza dukomeze tubaneyo bagufitiye amakaro meza bagufitiye ibikoresho byo kurangiza inyubako amarangi avanze rangete avanze neza kumara wifuza rangete na gypsum n'ibindi bikoresho waba ukeneye byo kurangiza inyubako by'akarusho baranagutwaza ni Remera imbere ya gare unyuze munsi ya station New Hope gufite inzoga zinza Moap sparkling zifite mo na inagi ndetse na karukoro gakiya kugufasha kugira imbaraga zabiza arizo zose aho wazikenera ni inzoga nziza cyane uzishake mu alimentation aho ziri uzishake muri bar n'amapub aho ziri no mu hoteli zirimo hose uzishakiremo ni inzoga nziza cyane New Hope ni kwa muri TD mil imbere yo kwanda amage ukomeze ubane nabo ubagereho cyangwa se urebe na nimero ziriyo muri yo publicite uvugane nabo amashuri y'abana baherutse gutangaza ibizamini niba ushaka ko abana bawe bajya kwiga hanze mu buryo bw'amashuri meza bafasha kubona umurimo no kwaguka ku rwego rw'isi United Scholars gufite amashuri meza hirya no hino ku isi mu Burayi na Amerika ariko none by'akarusho muri Canada ho ya deposit abantu bajyaga basaba hari uburyo bagufasha ntuyisabwe hanyuma mu Budage abiga iby'ubuganga biragusaba ko hari naho kwiga uhembwa begere baguhe amakuru afatika mu makaminuza bakorana kandi bafite n'amashuri meza muri Polonye bo bakorana n'amakaminuza amakaminuza niyo abishyurira uvugana nabo bakakubwira ibisabwa ukagenda ukabyuzuza aho ugenda imbogamizi ukababaza basange muri Saint Andrew House muri etage ya kabiri cyangwa se ubahamagare kuri nimero uri bone kuri publicite iza gutambuka mukanya archafricabiro@africabiro.com ni urubuga usangaho imishinga y'inyubako ushaka kubaka cyangwa se ufite amafaranga ariko nta gitekerezo wari ufite urahagura imishinga myiza cyane kandi ijyanye n'ubutaka ushaka kubakaho ijyanye na business ushaka kubakaho z'ubwoko bwose urasangaho imishinga sura urwo rubuga www.archafricabiro.com urahita usangaho iyo mishinga yose hariho na numbers na nimero zabo ushobora kubahamagara bakagufasha mu bijyanye n'ubujyanama n'uburyo bwo kubona ibyangombwa byose n'abambere Fortbet gufasha ku bettinga mu bikubo byiza cyane ariko ntubettingisha akayunga y'abana ubettingisha yo kunywera ubettingishe ayo ari gukoresha ibindi bikorwa byose ntutange kahunga y'abana ntutange igitenge cy'umugore niba ukora ku kazi yo bakubikije ntuyakoreho kandi udafite imyaka 18 ntukoreho Fortbet gufite ibikubo byiza uko imikino iba nawe urakina ukongera amahirwe yo kuwatsindira ama miliyoni reka rero dukomeze tubane mu biganiro byacu nakagaruka Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza.
tubafite Professor Langet dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. New Hope yabazaniye za nzoga nziza zengerwa mu nganda zo mu Burayi ziri mu Wapu Milano, yongerera imbaraga basabanye ndetse n'izindi zongera imbaraga energy drinks cyane cyane ku bakora siporo zinyuranye ziri mu Wapu Merita, mu Wapu Rosana ndetse na mu Wapu Messina. Izi nzoga na energy uzisanga hose kandi ku biciro byiza. Andi makuru wifuza yose basanga mu mujyi hagati kuri TDMR ahateganye no kwanda maje, cyangwa ubahamagare kuri 0788 73 1422. Abana bari munsi y'imyaka 18 bo ntibemerewe kunywa inzoga. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? Niyo Travel ni igisubizo cyawe. Tukorohereza kubona amashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona visa kandi turi ku kigero cya 98% cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Niyo Travel kandi korohereza kubona akazi ku migabane ya Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi. Ku bindi bisobanuro wadusanga muri Centenary House mu etage ya 3, cyangwa ukaduhamagara kuri nimero 0788 73 75 38. Urambe muri siporo itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo, 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya. Bantu mufite chantier nini ntoya, imirimo y'ubwubatsi irimbanyije. Secos Limited bafite ibikoresho by'ubwubatsi byihariye kandi ku biciro byiza bibafasha gukomeza imirimo mwiturije. Muri ibi bikoresho harimo ibikwa by'ibyuma steel scaffolding cyangwa shafodage metallic bibafasha kurangiza inyubako, bikihutisha akazi kuko bituma bakubakira bakora vuba kandi bikanabarinda impanuka udakoresheje ibiti cyangwa ngo uhendwe kandi rimwe na rimwe wangiza ibidukikije. Etanso mu Gifaransa, props mu Cyongereza cyangwa amastasiyo mu rurimi rwa Gifundi zikoreshwa mu gutega dare neza ndetse n'imirimo igakomeza bisanzwe mu gihe dare itaruma, aho kuyitegesha ibiti n'imbaho biguhenda ndetse bikangiza ibidukikije. Turayi rozange cyangwa udutimba zigufasha gufunga neza aho wagiye unyuze insinga n'amatiyo ngo hataziyasa, zikoreshwa cyane kandi mu kuzimenaho dare ahantu horoheje, kuzikoresha inkuta nto na plafond munsi ya za dare aho gypsum cyangwa ubundi buryo bwo budashoboka cyangwa bugoye nko hanze no mu bwogero cyangwa ahandi hantu hose ubona hagera amazi. Trade depure galvanized chain link fence cyangwa inzitiro zikoreshwa ku bafite amatungo, inzuri cyangwa inkoko. Zikoreshwa kandi ku bashaka kubaka urugo nk'igipangu rw'igihe gito cyangwa uruzitiro rw'umurimbo ruteyeho indabo. Cement sound insulation wool, ubwoya burinda ubushyuhe n'amajwi. Izi yo zisakaranye n'amabati ubutandukanye n'urusaku rw'imvura cyangwa se ubushyuhe bwayo ku zuba. Kuzishyira muri partition za office bituma nta majwi ava muri imwe ajya mu yindi. Burinda kandi imbeba zigenda muri plafond kuko buriya bwoya burababana. Hose pipes, imipira y'amazi yo kuhiza, accessories za presio zirimo amakudi, amate byose bya PVC by'ubwoko bwiza cyane. Babafitiye kandi ibikoresho bya waterproofing birinda imidite ku nkuta, kuri dare, muri piscine n'ahandi, n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi utasanga ahandi, ikindi ku bashaka kurangura baranakuranguza. Secos wayisanga ku muhanda wa itexirwa ku nyubako ziteganye neza n'umuhanda ukatujya ku Gisozi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 62 15 58. Abakiriya bavuye ku muryango bagabanyirizwa ibiciro byihariye. Tak Africa Biro ni urubuga rwashinzwe n'abahanga mu by'ubwubatsi. Aba ni abahanga mu bijyanye no gukora ibishushanyo mbonera by'amazu y'ubwoko bwose bo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Tak Africa Biro ifite abakozi bafite uburambe mu gutegura imishinga mu nzego zose z'ubwubatsi: ibishushanyo, amazi, amashanyarazi, interior design n'igenagaciro. Ibishushanyo dukora bikubiyemo iby'inzu zo guturamo, inzu z'ubucuruzi, inganda, inyubako zikorerwamo imyidagaduro, ibigo bitangirwamo serivisi, ibitaro, amahoteli, ibiro ndetse n'ibindi. Dutegura ibishushanyo na dosiye
byose bikenerwa mu mushinga wo kubaka ku buryo uguze umushinga ahita akomereza mu gushaka ibyangombwa byo kubaka. Uguze umushinga wo kubaka kuri Arc Africa Bureau website tumufasha gushaka icyangombwa cyo kubaka n'ayandi mafaranga atanze. Izindi serivisi zijyanye n'ubwubatsi zitavuzwe haruguru nazo ziratangwa muri Arc Africa Bureau. Imishinga yacu iteguranwa ubwitonzi bwinshi kandi ikagenzurwa n'abahanga mu bwubatsi muri buri nzego nk'aba architect, engineers, electrician, map engineer, abo bose bakawugenzura mbere yuko wemererwa kujya ku ipaji yo gucururiza imishinga irangiye kandi igurishwa. Intego yacu ni ugufatanya n'abafite imishinga yo kubaka kubona ibyo bifuza vuba byiza kandi ku giciro utasanga ahandi. Arc Africa Bureau dukorera mu karere ka Gasabo ku Kacyiru ku muhanda KG 5543 tukaba tunaboneka kuri telefone igendanwa 0788 35 87 47 cyangwa 0798 54 11 11. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu arcafricabureau.com. Watwandikira no kuri email info@arcafricabureau.com. Arc Africa Bureau turi abanyamwuga mu gukora ibyo wifuza vuba byiza kandi ku giciro cyiza.